muhungu twakundanye twigana secondaire aza kundihera bigeza howe ararangiza nyuma yaha abona akazi keza arambwira ati nta kuntu warangiza secondaire ute kwiga université na yarayindihira tuzi ko tuzabana nta kibazo kirimo turandangije ndumva ntandimo ndabimubwira uyanga kubyakira nza kubona umuntu w'inshuti yanjye numva niyumvamo turakundana dukora mariage dukoze mariage umugabo biramubabaza urumva umuntu wakuriye secondaire akakuriye na université ni ngombwa kubabara turabana nta kibazo mariage iraba twajya tugera mu buriri twajya gukora ibintu igitsina kikabura nasohoka nava muri chambre rwose najya mu kazi nakora ibindi nkabona igitsina kirahari nahamagara n'umugabo yazanze mugiye ndi mu kazi nawe akakibona ariko twagera igihe cyo kujya gukora gahunda igitsina kikabura yajya gukora ku gitsina akumva ntakiriho rwose akumva ni nko kugahanga umugabo yabyitwayemo ate yabyitwayemo neza asa nko kubyakira ariko ukabona yakwinjira ntamvugishe akarakara nanjye nkumva ni ikibazo biranguye bigeze aho ngaho ndamwatire umugabo mwiza kugira dukomeze gutya nakwisubira iwacu ugashaka undi mugore nta kibazo wabonaga ko byananiranye byananiranye burundu rwose nabonaga byananiranye hanyuma yazanye undi muhaberane buriya mu cyumba bagiye gukora iki ariko muri izi zishati ntabwo mbona uri umugabo ukuze mu cyumba umugore n'umugabo bajyamo bagiye gukora iki Shuti za Afrimax TV ndabasuje kandi nizere ko mumeze neza aho muri mu bice bitandukanye yo mukurikiye Afrimax TV muri kumwe na Ngabo Jean Pasteur ni ka kazi kenshi kandi gakomeye dufite uyu mwaka dukomeje gukora uyu munsi rero ntabwo bisanzwe ko tuje kureba inkuru batubwiye y'umugore washakanye n'umugabo mu minsi mike ishize ariko akaba kuba yashyingirwa yarabuze igitsina cye ibintu bivugwa ko ashobora kuba ari amarozi yatererejwe kugeza uyu munsi turi hafi y'urugo rwabo rero katugereyo turebe niba bishukundira ko twaza kubabona cyangwa se tukaganira nabo gusa ibivugwa nuko cyangwa se amakuru atugeraho nuko ashobora kuba yari umusore wamurihiye ngo amashuri nyuma akaza kumubenga akajya kubana n'undi uwo nguwo rero ngo akaba arushobora kuba yaramuteje icyo kibazo ni hafi aha ngaha rero katugereyo turebe uko bimeze cyangwa se uko byifashe nitugira amahirwe turabasangayo niba tuganiriza biraba ari amahirwe hanyuma tumenye uko ikibazo kimeze muri rusange ndabona aha nakinguye mwiriwe ego amakuru ego bravo komere cyane ego ego barahari se ba nyir'urugo nitwe duhari ni muhari kajya mu nzu gato kugira nta kibazo umeze mute umeze neza mutari tugiye kubanduriza tubabaye ntabwo bahari hari akandi kazi baba bafite ahandi hantu ubwo ni byo bagiyemo nta kibazo wampa nimero uza nta kibazo z'umugore nk'uko rero mwabibonye nyuma y'uko tugiye kuri uriya muryango twumvise ikibazo cyabo kugira ngo tuganire nabo twumve uko bimeze tukababura twakomeje kubaza amakuru ndetse no gushakisha kugira ngo tumenye aho baba baherereye kugira ngo tubashe kuganira nabo uyu rero niwe uje kuturangira aho baherereye muri aka kanya tugende nabo hari umumama uri hano witwa Oliver wasanye n'umugabo we
baba turebura kutukabira ko turi kubashaka ndumva babwiye twahageze ndetse na wa muryango twabashije kubona turi kumwe n'umumama nubwo umugabo tifuje ko twabonana ariko umubyeyi we arabyemeye n'amahirwe tugize kugira ngo atuganize kuri iki kibazo hanyuma mama muraho mumeze neza turashimira Imana nkuko narimbi kubwiye batubwiye ko umufite ikibazo mu rugo nibyo nibyo nta kibazo nago bakubeshye hanyuma ni ikibazo kimaze igihe kingana gute kimaze igihe kirekire cyane ni ukuvuga ngo ubundi njyewe nakundanaga n'umuhungu umuhungu twakundanye twigana sogonderi aza kundihira bigeze aho we arangiza mbere yanjye aba umwarimu arandihira akomeje kundihira nyuma yaho abona akazi keza arambwira ati nta kuntu warangiza sogonderi ute kwiga universite na yarayindihira tuzi ko tuzabana nta kibazo kirimo nyuma yaho turandangije numva ntandimo ndabimubwira uyanga kubyakira nza kubona umuntu w'inshuti yanjye numva niyumvamo turakundana dukora mariage dukoze mariage umugabo biramubabaza urumva umuntu wakuriye sogonde akakuriye na universite ni ngombwa kubabara dukora mariage tumaze gukora mariage nza kubana n'uwo nguwo nyuma yaho tubanye twajya tugera mu buriri turabana nta kibazo mariage iraba twajya tugera mu buriri twajya gukora ibintu igitsina kikabura nicyo kibazo gihari hanyuma ukibura ruko mugeze mu buriri gusa iyo ndi mu kandi kazi mba ngifite nta kibazo najya no kuri toilette nta kibazo ariko twagera mu buriri wajya gukora gahunda igitsina kikabura hanyuma ukeka ko byaturutse aho ngaho nkeka ko ari uwo muntu ushobora kuba waranyangije akangira gutyo hanyuma hari amakimbirane mwamwe yagiranye cyangwa kutumvikana nyuma y'uko kutumvikana byo birashoboka kubera ko njya kumubwira ko nabonye undi niyumvamo njye gukora mariage yarababaye cyane ababaye arambwiye ati genda nubwo ugiye amahoro uzagira arabivuga arabimbwira ku maso icyo gihe akubwiye atyo ati nta mahoro uzagira wumvishije ubaye utewe numvise ari ibintu bya buraga ari ukubeshya ariko naje kwisanga ibyo yambwiye ari ukuri ariko se wenda urumva nyine umuntu wakuriye amashuri munakundanye kumva niki cyatumye utamwiyumvamo byageze nyuma numva sindi kumwiyumvamo nza guhura n'uwo niyumvamo aba ari we tubana wenda mbere mwarakundanaga cyane nawe wumva ko muzabana cyane rwose numva ko nta n'undi nzabana nawe uretsewe hanyuma ntabwo nzi uko byagiye ntabwo nzi uko byagiye nanjye ubwanjye se wambaza mu byagenze gute nta kosa yaba yaragukoreye ntaryo rwose hanyuma uko umuzi wabonaga ari umuntu wenda ushobora gukora ibintu nk'ibi ngibi oya nabonaga atanabitekereza mwaba mwarahuye se wenda mukaganira nyuma yaho ukamubaza ukuri yaho ntabwo twigeze duhura ngo mbimubaze ariko niyo muhamagaye arankupa kuri telefone nagiye muhamagara mubaze ibyo ari byo akajya nkupa ndamwihorera hanyuma umaze kubona bimeze gutyo mu rugo byagenze gute wowe n'umutware wawe mwabyakiriye n'umutware yamanje kubyakira ariko umuryango we iwabo bakajya bamwumvisha ko agomba kunyirukana agashaka undi muntu muzima ko ari byo nikora nyine kubera ko yari abizi yanga kunyirukana
akabana n'isa turi kumwe yango ntibyakira neza yimubwira ko nta kigenda cyanjye ntazabyara kandi wakiri umusore ko mba mubesha mushushanya ariko umugabo wanjye ndamushimira kuko anabyakira neza hanyuma bo ntago babona ikibazo wagize we ntago bashe kucyumva bo ntago bacyumva bo umugabo ntago bacyumva ukeka ko wenda yaba yarakoze ibiki kugira ngo bigende gutyo bizagende shako yarandoze ku buryo ngera ku mugabo twajya gukora gahunda igitsina nka kibura hanyuma tubwire ku munsi wa mbere biba byagenze gute mwabibonye gute umunsi wa mbere biba byatubanye nk'agahuma munwa mbese natwe ubwacu byaratuyobeye tubura uko tubigenza ubwo umugabo ari karuma nanjye ndi karuma turavuga ati wenda ushoboke kuba wenda umuntu aba yananiwe kubera ubukwe reka turebe uko bibuze kugenda ariko hamaze nk'icyumweru ibintu byaranze rwose bikanga neza burundu bikanga rwose yajya gukora ku gitsina kumva ntakiriho rwose kumva ni nko kugahanga niko bameze se koko oya nyine ntago ariko haba hameze ariko igitsina ntacyari kiriho icyo gihe hanyuma wasohoka ukakibona nasohoka nava muri chambre rwose najya mu kazi nakora ibindi nkabona igitsina kirahari nahamagara n'umugabo yazanze mugende mu kazi nawe akakibona ariko twagera igihe cyo kujya gukora gahunda igitsina kikabura kikabura burundu rwose hanyuma ubwo ngubwo umunsi wa mbere umugabo yabyitwaye mate yabyitwayemo neza asa nko kubyakira ariko ukabona yakwinjira ntamvugishe akarakara nanjye nkumva ni ikibazo biranguye bigeze aho ngaho ndamwatire umugabo mwiza kugira dukomeze gutya nakwisubira iwacu ugashaka undi mugore nta kibazo wabonaga ko byananiranye byananiranye burundu rwose nabonaga byananiranye hanyuma yazanye undi okay yarabyanze arambwira ati mugore wanjye nakuzanye ngukunze nawe unkunze ntabwo nazana undi ati ahubwo tuzashaka uburyo wivuza niba ari ukuvura n'ibyanga menye ko nakuzanye nk'igipupe cyo gutereka mu nzu ambwira rwose mugabo wanjye ntabwo ndi igipupe navuye iwacu ndi muzima kandi nawe iyo turi mu kandi kazi ku manywa dutetse n'ibiki byose mba ndi muzima nawe urabizi ati okay ati nta kibazo ubwo ni ugushaka umuntu akazakuvura ntabwo umwami aragerageje wenda mu kukavuga uti wenda reka njye kugerageza ku wundi mugabo utari uyu mbere ko byakunda nta icyo gitekerezo numvaga ntacyo mfite sinagera numvaga mbese ntajya no ku wundi mugabo ntabyo nigeze njyaho kuko numvaga nanjye ubwanjye byaranshanze mu mutwe hanyuma kugeza ubu ngubu niko bikimeze mu rugo mubanye gute n'umugabo ubu ngubu uko tubanye n'umugabo uko biri nta kibazo bigenda bigabanyuka gake gake yiyumvishamo ko tugomba natwe kuzashaka uburyo twabishakishiriza umuti tukamenya ibyo ari byo hari icyizere mufite ko wenda ibyo bintu bishobora kuzavaho bigakunda icyizere turagifite hanyuma hari ikimenyetso ufite kigaragaza neza kuri uriya musore ariwe waba warakuruze okay ni ukuvuga ngo uriya musore afite inshuti ze z'abasore agenda baganiriza ko ari we wankoreye ibi bintu nabo bagaca inyuma ye bakaza bakabimbwira amakuru yari afite amakuru yo ndayafite nta kibazo arabyigamba rwose hanyuma wenda nta gihe avuga wenda ko ashobora kuzakubabarira cyangwa se akakureka kumbabarira kose ababwira ko ashobora kumbabarira ari uko amafaranga yandiye segonderi na iniverisite nimara kuyamusubiza ariho azambabarira ubwo urumva ko wenda byatangiye koroha niba mubasha gushyikirana gutyo ariko se nibura we ntabwo urabasha kumwivugishiriza ngo we ntanyitaba ahubwo bituma bagenzi be ntabwo turahura ntajya afata fone yanjye ntabwo ajya ayifata iyo bamutumyeho se wenda ngo muhure cyangwa muvugane bavuge na arabyanga ahubwo akabituma inshuti ze akaba arizo ziza kubimbwira hanyuma ariko nuramuka wenda umuhaye ibyo ngibyo yagusabye ikibazo kizakemuka bo barambwira ati yaravuze ngo nimusubize ibyo amafaranga ya poteje andihira
azambabarira nta kibazo. Hanyuma mwaratangiye wenda gutekereza uburyo mwamwishyura, hanyuma uti mwatangiye kubitekerezaho, mwaratangiye kumwishyura cyangwa wenda amafaranga nyine ni ukuvuga ngo twaramwishyuye yose, twaramwishyuye yavuze umubare yose turayateranya turayamwishyura yose, ndumva hashize nk'icyumweru mwishyuye yose. Hanyuma ikibazo cyahise gikemuka, ubu ngubu noneho nta kibazo gihari. Oya, ubu ngubu hano mu Nsanze nyine niho naje kwivuriza. Uri hano se kuki ari hano waje wenda cyangwa se haruwe? Hano naje nyine yarambwiye ngo uroga niwe unarogora. Hano naharangiwe n'inshuti ze, niyo mpamvu nahaje. Bivuze ko wenda uyu nguyu ari ushobora kuba yarakuruze? Ashobora kuba ari we wenda wari waramuhawe umutakangira gutyo. Urabizi? Ntabwo mbizi neza, ariko nanjye nahaje nyine umurwayi. Ufite icyizere se? Ndagifite cyane rwose. Hanyuma muganga mwabonanye? Oya, muganga ntabwo turabonana, mwinjiye mumbaza nyine, muganga nawe ariho nari ninjiye amaze kumpa karibu. Twamuvugisha se, twareba ko tumubona nawe. Nta kibazo. Reka muze tuganireho gato, mfite abarwayi benshi nta kibazo. Urakoze. Subira mu nzu utaza kuraza kwanduza. Sawa ni karibu. Nari kurimo byose uko bagiye kukugira itora kuhiriye. Wabanye andi, ibi byose ngiye kubigukuramo. Ntabwo ari ngombwa ko n'abakurambere banjye ari bo bagura. Yesu. Uwo ninde uvuze? Uwo ninde uvuze? Gumaho. N'amavuta yiwe ugari umuntu kuyimbariye egura amaso. Nkuhamo gatatu, nshiramo gatatu. Je kumuha iminota icumi. Muhamagarira uwo mutware wawe, muhamagaraze. Muhamagaraze mujye mu cyumba kiri. Gira vuba, uwo muto utarashira. Umutware wawe mumpamagariraze. Muhaberane gatatu, murekurane, rekura, muhaberane, muhaberane. Zenguruka, uzenguha umuti, umutware, nyuraho inyuma. Acira, ukarabe, uhuhe, ti byose birangirira aha ngaha. Byose birangirira aha ngaha. Mukeho. Ma. Bereka icyumba bajyamo. Mbaha iminota itanu. Hanyuma mugabo uriya mu cyumba bagiye gukoramo iki? Ariko muri izi zishati ntabwo mbona uri umugabo ukuze. Mu cyumba umugore n'umugabo bajyamo bagiye gukora iki? Uruganiriro kw'abagiye, ariko abanyarwanda muragora muzi kubaza byinshi, nibyo mureba? Ikibazo kirekire cyo gikemuka uriya. Ubu ndakubwiye ngo kubera imbaraga duhabwa.
duhabwa n'abakurambere duhabwa nibyo twarazwe byose ubirwomba gukunda kandi mirere na mirere bakazabyara bakiva umugongo none na urabaza amata urabizaka kubaza ngo ikimasa cyakirakamwe nge ibyo bagiye gukora baraza babibibwirira okay ariko kandi mfite abarwayi benshi ndashaka kwakira nabandi mugenzi gitegereje bariye undi ya uri ku murongo yaje uko nagiye mbahanomera kuramo inkweto ikibazo cyawe nge naje hano gushima nigeze kuza hano mfite ikibazo cyo kuba nta musheri ngira abasheri baza bakagenda nta n'akazi ngira ariko ndi hano nje kubashimira nk'abakurambere mwangiriye neza muganga ubu mfite akazi keza mfite n'umusheri mu kwa cumi n'abiri dufite n'ubukwe nifuzaga ko ubwo bukwe mwazabamo burimo muganga niba byashoboka haguruka ukoma amashyi gatatu sekera abakurambere inshuro eshatu mwarakoze seka kashavure nyuma mwarakoze mwarakoze pfukama imiti wako wayifashe wabonye hari ikibazo ugiramo oya nta kibazo amafaranga wari wasigayemo nangahe amafaranga nasigaye n'ibihumbi icumi ukaza ukagenda ukadushakira n'inzoga kakayoga gahiye kandi ku gihe cy'ubukwe ukazadutumira natwe ukadusukira fata agati kawe ka nyuma ugende ni umugarura urumva ntabwo ari ngombwa kukageza mu rugo nta kandi k'inyange uracyagafite ugenda hari inyuma wiherere kwa kundi ugakaraba uti ndaba mbakarabiye imbere ubukwe bwanjye ibyo nasabye narabibonye genda murakoze muganga uyu nguyu nawe niwo wavuye niwo navuye murabyibonera hanyuma wenda nakomeje kugira amatsiko menshi hari byinshi nifuzaga kuba nababaza sinzi niba mwampa akanya ubundi wenda mumaze igihe kingana gute mukora ubu buvuzi nabasobanuriye mbere uyu mubyeyi nawe ngo yarazwe uyu wambyaye yarazwe n'ababyeyi bamubyaye kandi urumva nawe yatangiye nk'uko yandaze ndi umwana ko mbona gikomeye ntarakomeye aba yariye bagaba bakurambere baba bamuhaye agahe n'aba yanyweye agasosi akayoga keza ntacyo bamwima nawe yabasobanurira rwose mwiriwe neza mubyeyi yego ngaho mukomeye uyu mwuga muwumazemo igihe nyine amaze igihe uyu ni umuhungu wanjye hanyuma mama mumaze igihe kingana gute muri uyu mwuga nyine tumaze igihe njyewe mu kuvura kwanjye nabirazwe n'ababyeyi ariko reka nze nkwigira aho ngaho kugira ngo tuvugane neza yego hano noneho turaganira neza mumaze igihe kinini maze igihe kinini k'imyaka mirongo itatu n'itanu kuko njyewe nabirazwe n'ababyeyi navutse iwacu nkajya ndabona bavuga ngo imandwa nkabona bajya baterekera nkabona uducuma nkabona n'utweso bakaza ndi gukura bakanyereka ngo dore umwishwa ubwo rero bazakundaga bakaza bakanshira imbuto mu ntoki z'amasaka ati uzakora akazi ko kuvura mbese ubwo umurage nibwo bampaye ubwo ndi gukura ntangira kuvura gutyo abantu baza aha byari umwana w'ikinege ari uyu mureba niwe wenyine ubwo mbonye ngeze mu zabukuru akaza mfasha nyine ndamuraga mbese urabona ko twicaranye
iyo nsigaye hasi nshoboye kugenda hari biba bikomeye akaja nko mu rugo rw'umuntu akajayo ngasigara ha ubwo no kuvuga ngo naniwe uzana bisigarana nkuko mu murebe mfite imyaka 80 yego umwana ari muto ukurikije imyaka mufite byagenze ute nyine nabyaye inkerewe ntinze cyo kumubyara rumwe kubera ko ngo mukuntu mukuba naragiye mu mitego ngo yabakuru abari bo bategeka ko nzabyara umwana umwe w'umuhungu kabe nawe uzasigirwa izi mbaraga naniwe nzasigira izi mbaraga nkuko mumubona yicaye aha urabona ko ari kuvura nicaye aha ngaha n'ubu hakavumbuka nk'ikibazo cyo kuja mu rugo rw'umuntu ari hehe akajayo ngasigara harira hanyuma wowe bajya kugusigiriza imbaraga we byagenze ute kucyo bibatoranyije nyine kunsigi ubwo nyine icyo bantumaga babonaga bifite umwete ariko bakambwira bati niweho tubisigiye nta kandi kazi tuguhaye ariko ubona abakuru abakurambere nibo bampaye uburenganzira bwo kuvura n'ubu nawe urabona ko avugana n'abakurambere bakamutegeka ibyo agomba gukora hanyuma wowe wenda bagutoranya warabishakaga cyangwa nuko bagutoranyije nyine banantoranyije njyewe nta nibyo nasabye kuko ntabyo nari mbizi ariko barantoranya ubwo nkavura abantu bagakira ibibazo byose nk'ibyo hirya no hino bikavumbuka nk'abo bibye ibintu byabo bikagaruka ubu nguyu rero uwo nzabisigira hanyuma we ni ikinege ubu we nuko abishaka cyangwa nyine nuko nta yandi mahitamo afite nta yandi mahitamo yagira kubera ko yabakurambere ntaho yabasuzugura kuko bafite imbaraga nyinshi ubwo nta kandi kazi rero yakora yaragahawe ubwo aramutse abaye nk'ubyanga byagenda gute yabyanze ubwo abayanza ubuzima bwe bivuze ko byamuhitana yahita bimuhitana ku kanya niyo yasuzugura agasuzugura akaja aho batamubwiye ubwo nuko byagenda ariko kuva aho atangiriye kuvura turi kumwe mbona rwose ntabyo yica akorana nabo neza ngo sindabona bamuhanye kiriki yahushije gatoya baramupfukamisha nawe akamenya ko yari agiye gukoza hanyuma mwenda imbaraga mukoresha zimeze gute cyangwa zingana gute zifite ubushobozi imbaraga dukoresha zo kuvura dukoresha imbaraga nyinshi kuko urabona nk'aba wabonye wenda n'aba bayayinjije mu cyumba barasobanura uko bameze mbona abo bibye mbese ibibazo byose abo baroze ab'ingo zabo zitagenda neza abo bibye nabo hirya no hino kure tujya tubavura batanaje ahangaha akabakorera rwose bikagenda neza bakazaza baje gushima hari abavuga imandwa hari abavuga nyabingi amahembe impaca mwimukoresha ine hari amahembe n'impaca twe dukoresha abakuru mbese ubwo ni abakurambere ariko abo baroga amahembe ariko tukayabavuza nabwo hanyuma imbaraga zanyu ntaho wenda zigera zikananirwa bikaba byaba ngombwa ko nk'umurwayi umunanirwa oya ntabyo nkunze kubona yageze aha ngaha rwose mbona biba byakemutse hanyuma izi mbaraga muzazigumana mu muryango kugeza ryari ni ibintu bizaguhoraho nyine ibi ngibi bihoraho ntabwo ari ibintu bicika ntaho bihava ubu se nka bya bindi bitakarande
yego kubera ko babyaraturutse mu bakurambere nubundi ntaho bishe eh ubwo nawe azagira uwo abiraga ubwo aramutse abuze byagenda ute habuze umurago ntabwo yabura buri abakurambere baramuteganya hari abantu bavuga ko imbaraga mukoresha ari mbi zimwe na rimwe zinica cyangwa se ziroga ubivugaho iki nyine ibyo kuroga uwagiriye umuntu nabiho nyine ibi nawe biramugaruka urumva ko ni ingaruka zizi kuba kuri wa wundi wagize nabi kuko nawe aba yagiriye umuntu nabi nawe murakoze cyane namwe hanyuma muga harya wambwiye ko izina ari Rubanga Shase kuvuga ni ibuye rikomeye ni nk'umutima ukomeye ni ibuye rikomeye ritameneka nta gusobanura kuva mbere abandandi barega nari tubara abantu benshi ari imiryango ubundi iterana mu kazi nka kubona turimo gukora ubu natwe imbaraga zirarutana ubu hari umuntu uzayararozwe n'abarega hari uzwe yararezwe n'abo yararozwe n'abandandi abandandi bo bafuta n'imiryango ukabakingira abana bakaba mbese ku nk'ibivuga ngo ku gukagira n'iki ugatanga umwana abo iyo batugezeho ibyo byose turabisenya kurabona nk'ibyangombwa byaca certificate niyitwemerera kujya ku isi hose kandi tubavura tutanahagurutse iyo baduhaye amafoto yabo ibibazo byabo natwe tubaza abakurambere niyo mpamvu tuture tunabahamagara ko ibyo turimo dukora ahangaha benshi barimo barabibabwira hanyuma imbaraga zanyu wenda zingana gute cyangwa se twakubwiye Rubanga ni imbaraga zitamenwa kurabona niba dukoresha intare intare ntuzwara umwami w'ishyamba nta kintu niba ushobora kutugeraho bagutereje ibintu ari kuguteza amahembe ibyo tubitegura ku kanya hari ukugu hari imijaguro hari kubaka ingo ukabona abantu barirwa baryana kandi ni imyangaro babateje nk'uko ubona urabona nk'uriya mwana w'umukobwa wavuye aha yababwiye ko byageze mu myaka 40 ataratugeraho nta n'uwamuvugishaga yarangije kwiga za universite aricara ntiyabona uba ni umuryohe mwabonye n'imodoka aho yaparitse imodoka ubu umufiyanse arakubabwira ko agiye gukora ubukwe ibyo byose ni ibintu dufitiye ubushobozi waba uri i Buraya waba uri Oceania nta mugabane n'umwe uduhamagaye upfa kubahiriza ibyo tukubwije byose turabikemura ubwo icyatunaniye wagenda ukipfira nk'uko umukecuru wanjye ababwiye ngo bibaho ko hari abaza bikanga nta muntu urangeraho byanze ariko ushobora kuza ukeka ko hari amarozi atari amarozi hari indwara ubu hari abatugeraho tugasanga barwaye indwara z'uburwayi ntiwaza ari malariya yakwishe cyangwa inzara yarakwishe ngo turakuvura twemerewe guhita tukohereza ku bitaro by'abazungu bya kizungu kubwo burwayi ntabwo ari ubwacu tuba dushinzwe kuvura amarozi byananiranye niyo mpamvu ubona baduha ibyangombwa ibyangombwa urabibona icyemezo cy'umuvuzi gakondo gukorera mu Rwanda no hanze yako hanyuma wenda kangaruke kuri babandi bagize ikibazo mu rugo ubu wabategetse kujya mu cyumba ubu byakemutse ahubwo mwebwe mwimbaza si mwageze iwabo mu rugo muzabizabatere n'amatsiko mugende mumara iminsi ngahe musubireyo hari igihe muzasanga batwaye n'inda batwite ko buri bagomba kubyara bakiva umugongo ntabwo ari aba mbere si aba kabiri si n'abanyuma mu gihe tukicaye tukiriho uburenganzira urabona leta niba iduhaye ibyangombwa n'ubushobozi iba yaratubonyeho hanyuma dusoza n'icyo wabwira abadukurikiye ni karibu turakorera Musanze Kigali Muhanga Butare ubwaho tugiye tubona abantu babaye cyane ubwo mukecuru ashobora kwicara aha nkahaguruka nkajyaho hafi aba hafi nkajyayo abo hanze bagahamagara nimero de telefone bakahamagara nkabasobanurira nimero de telefone ni 0788
mirongo itandatu na kabiri karindwi karindwi ni nayo iri kuri WhatsApp. Nta kibazo kindi tugira. Murakoze cyane rero ndakeka n'ubutane tubakenera tuzaba muzatubona turahari inshuti za Freemax TV nk'uko mwakurikiye iki kiganiro twasuye umuryango warumaze igihe kinini ufite ikibazo ariko birangira tugize hanga ku bano bavuzi ba gakondo nabo tuganira tugirana n'ikiganiro kubw'amahirwe tuzagura ndetse n'umubyeyi mukuru bimazemo igihe n'umubyeyi twahuye mu buryo budutunga ariko nifuzaga ndetse no kuganira nawe mama najya nkubwire ngo ngusabe nzaze none tuganire by'umwihariko utubwire kuri buno buvuzi hari kibazo ubu nta kibazo rwose murakoze cyane kandi bindi byinshi Shuti za Freemax TV rero kambashimwe mwese manatwe umunsi kundi kandi mwakurikira ibiganiro byacu nkomeza kubabwira gukora subscribe kwa dukurikiye ku inshuro ya mbere mukomeza kufatanya natwe muri kano kazi kenshi kandi gakomeye igihe mwari kumwe n'ingabo Jean Pasteur